tanga inzira mayimuna igiye kwirukanka murayifatira inyuma imutwaye. Utanga inzira aho mayimuna igiye kwirukanka. Ese ko mbona muri guhaguruka ngo muri kujya nari mayimuna rimwe kabiri gatatu mayimuna ndagutwise mayimuna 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 chipai papai fo ratostika. Uyu mudamu yabyaranye n'igini watostike tuba tubirebe yari abarozi tuba dore ingumi hari yinshi ziri kuvuga nk'amasuka ari imbere. Twese no fire mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu. Ashaka iki mu buzima bwawe? Bagutumye iki muri we? Bagutumye iki? Bagutumye iki? Bagutumye iki? Urashaka iki? Twese no fire. Bagutumye iki muri wa murozi we? Waje kumara iki? Tubwire vuba nkure kure. Bagutumye iki muri we? Bagutumye iki? Bagutumye iki muri we? Bagutumye iki? Bagutumye iki? Urashaka iki muri we? Urashaka iki vuga? Urashaka iki mu buzima bwe? Ushaka iki? Yakwica nabe. Urashaka iki muri umukobwa? Ushaka iki muri we? Ushaka iki muri we? Ushaka iki? Ushaka iki muri we? Ushaka iki muri we? Ushaka iki muri we? Ndagutwitse wambaraga y'igitambo we, wa gitambo cy'urupfu we, wambaraga ikuzimu we, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Nifo wamujemo rya wamurozi we, wamujemo rya wamurozi we, wamujemo rya wamurozi we, wamujemo ryari, wamujemo rya wamurozi we. Nakwica nabi, nakwica nabi, nakwica nabi. Wamuje distance rebostant combife, wamujemo rya wamurozi we. Responsible. Dore uyu mukobwa bamushize mu irimbiri mwaba ratosike monefa. Akakanya turamukuza muri ririmbi yabagamo, turamukuza muri ririmbi, turamukuza muri ririmbi, turamukuza muri ririmbi, turamukuza muri ririmbi. Turamugaruye iminsi yo kubaho, turamugaruye iminsi y'abazima. Turirukana ibicano bya Nyabingi. Wamuroze wamugenze igihe kinini, ntabwo uzongera kugira ubasha kuri we. Mwambuye ubasha mu izina rya Yesu, mwambuye ubushobozi kuri we. Fire piwa, fire and time, fire. Uramusokamo, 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 uramusokamo. Ndakwica nabi. Uramusokamo wamurozi we. Uramukura muri ririmbi wamushize. Uramukura muri ririmbi. Uramukura muri ririmbi. Garuka mu isoko kubaho. Garuka mu isoko kubaho. Garuka mu isabazima. Tushanjagwe ibi bicaniro, tujanjagwe ibi bitambo, tumenaguye umwuka. Fuzi nusoke muri we, fuzi nusoke muri we, fuzi nusoke muri we. Izina rya Yesu. Dukomere Yesu amashyi menshi. Turi mu isi yo kubohoka mu izina rya Yesu. Ayo mashyi wayakomera Yesu, ayo mashyi wayakomera Yesu. Yesu nawe akabohora ubuzima bwawe. Mbwira umwegeranye ngo nawe Yesu abohora ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Wavuze cyane amen ako ntacyo bitwara. Lita siko e bin forstance God stidiki deba ralala stiki roshidi biriwa rana sinema. Ninji wawe mu rugo, tega amatwi wumve. Ngezi wawe, iwawe hari ubwo amazi, iwawe hari ubwo amazi. Ngezi wawe mu rugo, maze kwinjira mu nzu wawe, marayika w'Uwiteka Imana mbona arahamanukiye. Mbona hari icyobo kinini
cyari gicukuye mu muryango. Icyo cyobo kinini mbona marayika w'Imana aragisibye. Mvugana na marayika w'Imana, wacobowe kuki warucukuye? Washakaga iki muri urugo? Numva ijwi ry'Imana rirambwiye, ni umutware w'uyu mudamu yaragiye gupfagaza umutima. Mbonye arwaye uburwayi bw'umutima kandi bumaranye igihe kinini. Shiraho mikoro uvuge ngo urabeshya cyangwa nibyo? Nibyo. Ariko mwatashe hasigaye iminota mike nkabayesha umugisha nkata wahateye. Haleluya, tuganura. Imana irambwiye, umva uburyo byaje ibi bintu byari bigiye kumwica. Mwari kuzagira ngo ni umutima kandi yishwe n'abadayimoni. Hari imitungo mbona mu miryango y'iwabo babasigiye ababyeyi babo, kandi ni imitungo myinshi. Ariko abavandimwe be hari abajya mu bapfumu bashatse kugira ngo hatazabonaho gakondo n'imitungo ikodeshwa. Iyo bamunagiye, niba umwe yafashe nk'ibihumbi 100, bashobora nko kumuha nk'ibihumbi 10. Imana iramwe ngo basha kumwica gakondo bakayitwara. Ariko ijuru rivuganye nanjye, riratabaye rikurwaniriye. Rato sikide digide bonekita zole de shidi biniwa, rirakurwaniriye ku mugabo wawe. Abazimu bari bagiye kukwicira umugabo, Imana iratabaye. Mama tera haleluya, ushimira Imana. Bonye Imana ikuraho urupfu. Ikindi ninjiye i Burundi, nawe mbona ari inyenyeri yawe batwariye i Burundi. Ndi kuhabona i Burundi, urahazi? Ego ni wacu. Ariko murari, reka nitahire, nzagaruka kwa gatanu nge. Ndakomeje ndacyahari. Alifu biwataye. Imana irambwiye ngo ibintu byavaga i Burundi byashaka kumugaza amaguru. Ujya wumva ibinya bifata amaguru kugenda bikakunanira, ariko Uwiteka arakubohoye kandi atanze ubuzima. Numvisha Uwiteka ambwira ngo uwo mugongo Imana irawubaze, nta muganga ukubaze. Tera haleluya, ushimira Imana. Mama babateje inyatsi zikomeye, babatwariye inyenyeri y'umugisha. muri mu buzima mutakabaye murimo, gisha wanyu barawunyaze. Ariko Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze ngo kubwo kuba muri amateraniro imanutse gupfutazi no gutesha agaciro no kwica imigambi yose yari bahagurukiye. Sengeye umugabo wa mu izina rya Yesu, tumukuje urupfu rwo guhagarara ku mutima. Amen, amen. Listen, I go thy shantol being. Imana irambwiye ngo imutangiye igitambo ntabwo akipfuye. Tera haleluya. Haleluya. Uzobsumva mu muryango w'iwabo ari umuntu wagiye, uzohimbaza, uzorira amarira y'Abaheburayo. Amarira y'Abaheburayo turira duseke. Turira duseke. Vuga ngo turira duseke, ariko mubwiye ngo turira duseke. Mufate ikiganza mubwiye ngo turira duseke. Turira duseke. Mama, ikintu kuva uyu munsi ukuwe epertation. Ndagushima. Amen. Epertation yawe Imana irayikijije. Ndagushima mama. Mu izina rya Yesu. Amen. Inyatsi zikuwe. Iyi njangwe isa nka kano gakomo wambaye. Sabwe oui. Iyi njangwe isa nk'aka gakomo wambaye. Imana isohoye mu rugo rwawe. Izina rya Yesu. Amen. Yari umurozi w'umukecuru wagendagamo. Imana iratabaye. Amen, amen. Gendera amahoro. Byarangiye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Twakire guhezagirwa. Haleluya. Haleluya. Ariko mwatashye reka dutaye.
dutegetse uyu mwuka w'urupfu kurekura muri uyu mukecuru. Ndagaruza umutima n'ubuzima bwe izina rya Panda. Panda yagarutse mu isoko kubaho mu izina rya Yesu. Uyagarutse ako kanya tura ubuzima. Mama emaye umaze iminsi uryamanye n'umuntu wapfuye mu muryango w'iwanyu ikuzimu kandi abamupfumbase. Wagombaga gupfa mu kwa 9. Bari bagiye kumuhamba. Yari yaje kumufata ngo arumva ashaka gushira imbeho ikuzimu. Mu izina rya Yesu dukuje umwuka w'urupfu, tuguhesheje kubaho n'ubuzima kubwa Yesu Kristo w'i Nazareti. Amaguru yawe ahorashya, amaguru yawe ahorashya. Iyo agiye gushya avuga injereri 6 mu gutwi. Izo njereri zivuze amaguru yawe ahita afatwa n'umuriro. Basha kugenda. Data aragukijije. Tera haleluya. Ndagusengeye mu izina rya Yesu. Wacire kubaho n'ubuzima. Amen. Go to sit down. Jaranye. Burari mu mazi yitwa y'inyanja. Burayibereye mu nyanja. Uzi inyanja arimo yitwa Atlantic Ocean. Iyo nyanja yirimo buriya imbaraga yitwa Mayimuna niyo imwicayeho muri Atlantic Ocean. Ati se kandi yageze yati abarozi bagira connection ziteye ubwoba, bashaka kugushyiraho bashaka. Imana ni kubwa ngo bari barakurogeye ahantu zigera ubihakana. Kabarozi bagira ubuntu bw'imitongero utamenye, kandi uwabikoze yibereye Nyabyondo. Aka kaba afite imbaraga zikomoka muri Tanzania, zikahita zikominikana na Atlantic Ocean. Hari hasigaje iminota 5 umutima ukagenda burundu, akazagaruka aciyemo ibyumweru 4, bivuze ngo ukwezi. Ubwo yari kuzava mu gituza cya Mayimuna. Ariko mu izina rya Yesu aragaruka mu kubaho. Tanga inzira Mayimuna igiye kwirukanka, murayifatira inyuma imutwaye. Utanga inzira aho Mayimuna igiye kwirukanka. Ese ko mbona muri guhaguruka ngo muri kujya nari Mayimuna 1 2 3 Mayimuna ndagutwise. Mayimuna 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 Chipai papai fo ratostika. Ayibonye ndagutera afite imbaraga zitwa Nyabibona. N'umwana yabyaye. Uyu mudamu yabyaranye n'igini.
mujye mubura gusenga. Wowe karota usama ngo ko mvuye mu nzozi nziza, toka we mu izina rya Yesu. Ngo byari bikuryohe, ndaguhumanura. Hari igihe umuntu arota ari muri ibyo akumva yaryohewe, yatwawe, kumba ari abazimu yibereyemo. Ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka iki? Nimbikubwira se uzambuza kukagenda. Kukagira? Ukagenda. Iyo siraba ari ruswa ngabyihorere kugira ngo ntazakubuza kumugenda. Ndagukubita mpaka ahubwo. Fawa wari wamushyize hehe mukanya? Mwari muri kumwe hehe? Mwari muri kumwe hehe? Mu kibanza nkorera. Iki kibanza? Ikibanza bakanzaniye nyanja nini ngari. Wamwumvishe? Reka tumubaze ngo iyo nyanja niye. Iyo nyanja itubwire ni iyihe? Iyi nyanja nyibamo ngakora ibyo nshaka, bantegetse. Inyanja iri kure cyane. Antarctica. Wowe witwa nde wowe ubamo? Witwa nde? Twamayimo. Wayumvishe? Ubuse ko ari umupfumbatanye mwaho wajya bigende mi. Nese ko bamumpaye ngo nzamuzengereze. Ubundi urashaka iki kumutwara? Iyo ni Maimuna. Reba nkunda gafite hose, nta buzima gafite, nta n'amahoro nagaharega. Ninde wamuguhaye? Ni umugirwa wacu dukorera bimuka. Ngo muki? Atuye? Atuye Nyabyondo we. Mpaye nka data. Yesu niba ari muzima mukomera amashi, kubera Yesu engalo zamanye. Komera Yesu amashi menshi. Mama, Imana irambwe ngo izakugirira neza. Haguruka wumve. Imana irambwe ngo izakugirira neza mu buryo bukomeye, ariko kandi igukuriyeho uburozi. Ari umugore wari wagutumweho ngo azane uburozi bwo kukwica. Imana irambwe ngo ikumene igikombe cy'uburozi bari bashatse kuguha mu izina rya Yesu. Icya kabiri, ijuru irambwiye nkubwire dafo lewi et distance God. Urugo rwawe barugenzeho igihe kinini bashaka kugira ngo mu divorce. Imana irambwiye ngo ntabwo ugisenye, Imana irakubake mu izina rya Yesu. Wabajije Imana bitewe n'ibintu wabonaga niba umugabo ari Imana yamuguhaye. Imana irambwiye ngo niyo yamuguhaye, ahubwo abazima ashaka kubasenyera. Wateha rero ugashimira Imana. Ikindi cya kabiri ndimo senga, Imana yange ngo ikwimuye ahantu warutuye kubwo kukurinda. Wahaye Imana Yesu icyubahiro kakoze imirimo n'ibitanga. Ikindi mu minsi zugiye kubona amafaranga ukore, ari inzira yo gukora igishoro kibonetse. Imana igufunguriye umugisha ukomeye, uzashima Imana. Ikindi nabonye Imana igukiza kokerwa mu nda yo hasi. Imana iragukijije kandi uzashimira Imana. Ibyo bintu bimera nk'urusenda. Uranyumvishe? Data aragukijije, uzashimira Imana. Ukunde gusenga kandi uzahabonera umugisha ukomeye. Data agiye kukugirira neza. Hold it firm in time. In time. Time for power. N'ururimi rwo mu ijuru narwo yakumva. Told wapayishidewa. Urwo rurimi icyo ruvuze, ururimi ruvuga ngo igihe cye kirageze cyo gushya. Tai wapa.
icyama amaso yanyu akajya areba ibintu mbona, mwashimira Imana. yewe None se uyu mwana mwamubyaje yitwa nde? Uyu mwana mwamubyaje yitwa nde? ugikura w'imbuto y'umwana w'umuhungu kigira abahungu beza we. Umwana mwamukuyeho yitwa nde nyine? Ngo mwamushyize piwa atai baishite rito pika bifo pai rito bifoti shanti zawidi bai ndagutwitse wa muroze wari umujyanye wowe wari umujyanye faba kita ritoshiki dibo fabika rotashiti we want I can do that retosika my faba why what I got in the bar watostike tuba tubirebe yarabarozi tuba dore ingumi hari inshi ziri kuvuga nk'amasukari imbere ava mu izina rya Yesu. Aka kanya ndategetse imbaraga n'ubushobozi bw'amaraso ya Yesu ndamenagura buri mwuka wose ibicanyo n'ibitabo tokidebo rashidereba ifabinta imbaraga z'umuriro w'Imana isumba byose, imbaraga z'Imana umuremyi w'ijuru n'isi, imbaraga z'amaraso ya Kristo Yesu ndazamagaye aka kanya, imbaraga z'Imana yera Isiraheli zimenagura izi mbaraga mayimuna ndakumenaguye mana yimuna ndakumenaguye soka vuze nurage mu izina rya Yesu ndagucagaguye na satani n'abazimukazi ilestoki dibonebole shekrebostance imbaraga za Paro, imbaraga za Madamu Samacha, imbaraga zikorera mu mazi, imbaraga zikorera mu nyanja ndazikubita hasi mu izina rya Yesu. Ndahereza umuriro, ndahereza umuriro fire. Don't stay by God. Thank you, God. Let us down call by for God. God is good. Thank you.